Mu makuru arebana n'amatiku, ndagira ngo tuvuge ku ijambo Nyakubahwa Perezida Paul Kagame yavuze ku cyumweru. Ijambo yavuze igihe yaganiraga n'urubyiruko yari yatumiye muri harya mwaravuze ngo ni Beka Erina, ni Erina, ni Elena. Bagenzi, nabwiye ngo ngewe amashuri yanjye ni makeya, ubwo mbivuze uko mbishoboye. Niko reka tuganire kuri iryo jambo nyakubahwa. Yarabwiye ngo ntabwo, nubwo ntamukunda, ntabwo nzamutuka cyangwa ngo musuzugure, kuko ni umuperezida w'igihugu. Ni umuperezida w'igihugu, Imana yaramutoranyije kugira ngo ayobore inka z'Abanyarwanda. Ubwo rero ntabwo ngewe najya hano ngo musuzugure, niyo mpamvu nzajya mwita Nyakubahwa Paul Kagame. Reka tuvuge rero ku byo yabaganirije urubyiruko ku cyumweru. Ngewe ndibaza ni gute ubundi umuperezida w'igihugu ni umuntu uba ari urugero, ni urugero ku banyagihugu. Mbese ibintu byose aba akora aba agomba kubera urugero abanyagihugu. None se ni gute umuperezida w'igihugu atanga disikuru, I mean, avuga, aganira n'abaturage biwe, agakoresha indimi z'abanyamahanga? Kuki umuperezida w'igihugu cy'u Rwanda adakoresha Ikinyarwanda? Perezida w'igihugu cy'u Rwanda niwe wagatangiye kugaragaza urugero rwo kuvuga ururimi rw'igihugu. Akenshi umuperezida w'igihugu avuga Igiswahili, nk'amagambo yaganiriye namwe urubyiruko ku cyumweru gishize, yavugaga Igiswahili, akavuga n'Icyongereza, akongera akabivanga n'Ikinyarwanda. None se bagenzi, none ubwo koko nyakubahwa, ko ari wowe rugero rwacu tukwigiraho, None ukaba uvangitiranya indimi. U Rwanda se narwo rusigaye ruvuga Igiswahili? Tubimenye. Yabwiye ngo mufunge mikanda, Ngo ufunga mikanda, ngo inzara igiye kumera nabi mu minsi iri imbere, ngo imikandara nimuyihambire, imbavu zihwane. Imbavu n'ibyo mu nda byose bihuhane, kubera yuko mu minsi iri imbere muzajya mubwirirwa mukanaburara. Ariko undi ni umwana mwiza, yabateguje. Yabateguje inzara ko iri imbere, ariko yabateguje. Ariko ikintu kinyobera ni gute umuperezida w'igihugu avuga mu ndimi z'abanyamahanga? None se perezida w'igihugu si we rugero rw'igihugu? Yagakwiye gutanga urugero, akerekana akamaro ko gukoresha ururimi rw'igihugu Ikinyarwanda. Ariko aratubwira mu Giswahili, akatubwira mu Cyongereza. None mu Rwanda Ikinyarwanda mu minsi iri imbere kizaba cyapfuye, tuzatangira tubivangitiranye byose, kubera ko papa w'igihugu cy'u Rwanda nawe atazi kuvuga Ikinyarwanda. Papa w'igihugu cy'u Rwanda ntazi kuvuga Ikinyarwanda nawe. Nawe arazivangitiranya zose, indimi uko zakabaye, indimi nk'uko zakabaye arazivangitiranya. None se ubwo koko niko, none ubwo nitwebwe, none se ubwo koko niko twe ntituzajya tuvangitiranya indimi, muzajya muduseka kandi twarahawe urugero. Mufunge mikanda, inzara imeze nabi mu minsi iri imbere. Ari mwavuze ngo u Rwanda mumeze neza, mbese ni amata n'ubuki, ariko babwiye ngo inzara imeze igiye kunuma mu minsi iri imbere. Ariko bagenzi, ikindi kinsetsa ni uko sinzi impamvu ndabona ibintu byo mu Rwanda byarashyushye muri iyi minsi. Byarashyushye, birashyuha. Noneho maze iminsi mbona n'umwanya wo gusoma ku mateka y'u Rwanda, kubera ko ku bwa Habyarimana ngiye nari mutoya, sinari mukuru bihagije kuba nakwibuka ibintu byabaye ku bwa Habyarimana, ntabyo nibuka. Ariko maze iminsi nsoma amateka. Nkareba ngasanga ibintu by'Abanyarwanda ni kimwe, bifite ukuntu byenda kumera kimwe. Hari ahantu nabonye ngo Habyarimana avuga ngo ni ikinani cyananiye abagome n'abagambanyi. None na Nyakubahwa Paul Kagame na ayita ngo ni intare harya. Ni hatari, ni hatari, ntabwo bizoroha. Gusa njyewe ikintu mbona, ibintu byo mu Rwanda byarashyushye muri iyi minsi. Kandi bajya bavuga ngo ibijya gushya birashyuha, ibijya gushya birashyuha. Ukuntu muri iyi minsi mwasaze, mwashikoye, ahantu hose musigaye mushyiraho perezida, ifoto yiwe, profile yiwe, ahantu hose musigaye mumuririmba. Musigaye mwaramusimbuje Yesu mu gihugu, musigaye mwaramusimbuje Yesu. Ariko rero muri kumukungurira. Ikintu nabona cyo ko muri kumukungurira, kuko iyi mihindo mufite, iyi mihindo mumaranye iminsi, ntabwo ari amahoro. Ntabwo ari amahoro. Murahinze cyane. Murahinze cyane muri iyi minsi, ku buryo mutuma umuntu abyibazaho cyane, mutuma umuntu abyibazaho cyane. Murabizi, ngewe nta kintu njya mbika ku mutima, ibinjemo ndabivuga. Mu bintu nzazira n'umunwa wanjye ni nawo urimo, n'umunwa wanjye uri mu bintu nzazira. Uko ukuntu mushyushya muri iyi minsi, ntabwo ari gusa, ntabwo ari gusa. Gusa yababwiye ngo mufunge mikanda. Abantu mutazi Igiswahili rero, kandi na perezida wanyu akaba atazi Ikinyarwanda neza, akaba atababwiye mu Kinyarwanda, yavuze ngo gufunga mikanda ni ukuvuga ngo ni ugufunga umukandara ukawuhambira, imbavu zigafatana, zigasobana, ibyo mu nda nabyo igifu kikifunga ku buryo kitari bugire icyo kikubaza, kuko nta kizagiha, nta kizaba gihari. Ariko bana, amakuru yo mu Rwanda asigaye aryoshye, ni ukuri. Imana ibabarire, ibintu ntabwo byagakwiye ibyo guseka, byagakwiye ibyo kubabara, ariko sinzi impamvu ndi guseka. Nagakwiye kuba mbabara, ariko sinzi impamvu ndi guseka. I'm telling you. Gusa Nyakubahwa Paul Kagame, igihe kirageze ngo wige Ikinyarwanda, kuko ni wowe rugero tureberaho. Iga Ikinyarwanda, utubwire mu Kinyarwanda. Turi Abanyarwanda, ntabwo tuvuga Igiswahili. Igiswahili ni ururimi rw'inyongera, n'Icyongereza ni ururimi rw'inyongera, ariko mu gihe ibintu biri sérieux, ushaka kuduha message, iduhe mu Kinyarwanda tuyumve, tuyumve neza. Ariko bagenzi, noneho twa tuntu twanganaga amayara twirirwa tuntukira hano twarishwe n'inzara, twirigaga tuntuka tuntuka kubera inzara, noneho inzara iza kwiyongera, turangira turanyica, noneho turamerera nabi, turamerera nabi. Amaherezo ndafunga comment, amaherezo ndafunga comment. Mwajyaga muntuka inzara itari yakomera, Itari yabagera mu magufwa. None nyakubahwa yavuze yuko inzara yenda kubazabagera mu magufwa mu minsi iri imbere, noneho muzampitana. Noneho sinzabakira ngo mufunge imikanda. Ibijya gushya birashyuha, nta mvura igwa ntihite. Interahamwe nazo zari zarashyushye muri kijya gihe, zari zarashyushye nk'uko musigaye mushyushye muri iyi minsi. Interahamwe zari zaratse, zarashyuhanye mu gihe cyo kwica abantu zibaziza ubusa. Namwe muri iyi minsi musigaye mwarashyushye, mwaratse. Ubu wasanga ari ryo herezo ryanyu namwe. Interahamwe ubu ziri he ko zari zarashyushye? Ugira ngo se zari zizi ko ibi byose bizaba? Namwe rero, namwe mwahumye amaso, ibyabaye ntacyo byabigishije. Ntacyo byabigishije, nta nyigisho mwakuyemo, ko Abanyarwanda duhora turyana. Ni ikibazo, ni ikibazo.